Nkuko umeze neza muri ekipe, twiteguye neza, ntabwo ko tumaze turimo turamenyerana. Bwo kubwanjye ekipe yagaze neza, bwo ko ku gatandatu tuzatanga akazi. Marine usanzwe yizi ubushize mwarakinye harimo aba bakinnyi n'ubunduzi ni ikipe muri gutegura gute none wa consequence ibye championnat yose muri rusange. Ya ari ni ikipe izajya gura na Rayon Sports yakanye cyane sinamari na makipe yafi yose so ubwacu twiteguye neza twarokese neza ko nabivuze mu gihe cyashize abakinnyi bamaze kumenyera no gwako kuganga ikipe yagaze neza twiteguye neza kandi amwe n'Imana ko gatatu tuzatanga ibyishimo Ferwafa yafashe umwanzuro ko abanyamahanga baguma kuba batandatu ukurikije rekritoma zakozwe iwanyu muri Rayon Sports n'ahandi ntabwo biza gukoma mu nkokora ama ekipe byakiriye ute nkawe nka kapiteni wa Rayon Ya nge cya mbere ndareba ibyo mu kibuga byo byanzira Ferwafa afashe cyangwa abagishinzwe mu piryo bafashe nagomba itindo cyane kuko nubonje ko nabafite nabatanga umusoro nkuko ikipe byifuza cyangwa mbere nuko abufite mu managing neza wabasimburanya wako yagenda kose gusana bwa ko umeze neza nuzakina kandi bwa ko no mu gihe cyashize yakinaga batatu mu gihe cy'aba Pierre nabande kandi umutoza yabo yabamanaginze kandi bose barakinye so kugwanya bwa ko abahari bazakina ubwo iyo umutoza uwo umutoza zahita bwo nuzakina kandi nacyo byinshi bivuga bose bigiye gutegereza ibyo batoza bazafata nka abayobozi b'amakipe hari umukinnyi waje nyuma Aziz Basan no kuranya n'umukinnyi umeze gute n'umukinnyi uzabafasha mubona azabafashe eh sinyenda kujya jinga mu kirye mu myitozo ko imyitozo yamwe ibintu byinshi bitandukanye ushobora gutembera ushobora kuruka gusa muri match abitandukanye sibonye navuga ko murebye gakanya bwo afite speed yarihuta ako na byinshi namuvuga ko sibyiye gutegereza mu gihe mu kibuga muri match ngutse amenye cyo niba tumujya jinga tutamujya jinga ariko kuganya bwo ko kugeza gakanya ahagaze neza ariko ibyo twifuza kureba bijana bijana bizabirira muri match ubuyobozi bwabanje kuganira namwe imbere y'imyitozo bababwiraga Ya no kumenya ko ekipe turimo tumaze imyaka n'igikombe gitwara so nicyo giye ngo twongere dutange ibyishimo ku bakunzi ba Rayon Sports twitange ijana ku ijana kugira ngo tubone umusaruro make kuri make kandi kunganya ndabona bishoboka kuko dufite ekipe nziza dufite kinyo dufite experience so ntabwo kugangiye asige nawe mu kibuga hamwe byinshi bitandukanye kuko ufite ekipe nziza kugera mu kibuga n'ubona umusaruro ariko kubona kuganya nka Rayon Sports dusenye umugozi umwe kandi resitati zaboneka